Hello, hello, my people. Iyi ni ya channel yanyu Rwanda Story. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakora ama beat cyangwa se injyana izwi nk'amapiano. Iyi ni first studio yacu nk'ibisanzwe, turaducekinga duhitamo sound, tugakoresha sound z'amapiano, duchanginga BPM yacu, dushyire ku 120. Tuzakumva BPM yacu itari kugenda mu njyana dushaka, turaza kuba twayihindura. Tuzi muri sound zacu duhitemo crop, tuhera kuri crop recording sound yacu, tuyorganize dukureho use loop. Recording inota ryacu rya mbere, rya kabiri dushaka ahantu hanyaho, recording iyindi nota. Tuze tugabanye sound, tuyorganize. Kanumva kiri kuvugira hejuru cyane. Tujye mu zindi sound. Tuze muri loop, hitamo shaka loop twakoresha. Tumva iya mbere ariyo sawa. Kodinga ya shaka loop yacu. Tukine dushaka izindi sound, tuhitemo bongo nanyi nk'ibisanzwe dukora use loop, ko nta loop tubuze kuyikeneraho. Organize sound, dushyire amanota yacu. Twashyira inota ryacu rya ahabugenewe. Umva ko vibe yanjye iraza neza. Tujya muri piano roll twaganize sound. Kureka inyuma gato, dusubize use loop kugira shaka yacu ijye yisubiramo, ko tuyikoresha shaka ya loop. Twakuyeho loop ntabwo shaka yacu ijya ikomeza igarukamo yisubiramo. Dukande duhitemo tools ya selection, selecting inota yacu rya mbere rya crop. Dukore control B. Shaka yo ntabwo turi bwige tuyikora control B ngo tuyipestinge, ahubwo turajya kuri bongo tuyikora ndi control B. Tukoroganiza sound zacu. Kongera dushaka indi sound twaza kongeramo kugira ngo ama beat cyangwa se amapiano ize kugira vibe. Coding konga n'indi sound dukunze yitwa denge konga.
Twibutsa gukora like, share, comment na subscribe. Acyaburiza indi sounds za background. Tugabanya volume gakeya. Nubwo uri kuvugira hejuru cyane. Injyana tukacekinga sound yacu nimba twashyira mu njyana yacu tukayiterura tukayihodinga tukayishyiraho tugashaka aho twashyira inota ryacu nikumva vibe nyine uburyo igenda ihinduka. Kuri control B dupetinga inota mbu ko vibe yatangiye kuza fresh na vibe y'amapiano cyangwa se amabeat. Irindi nota rya mbere dukora use loop yani dushaka amanota atandukanye dushaka n'amasound sound umuntu yaza kuyikenera tukora use loop tukorganiza sound yacu mbaka injyana yacu iri kwihuta cyane turayihindura kugira ngo tugendere muri njyana y'amapiano kuko amapiano yaba yihuta cyane. Maze nshekinga amasound yandi nakwadingamo then tubone guhindura BPM kugira turusheho kujyana n'injyana turi gukora. Adding a kicks. All I use loop. Organize the sound there. Changing a BPM. Can I help you? Ko n'injyana ihita ihinduka nyine ya BPM nayo ukareba uburyo ihinduye BPM injyana irahinduka wakwihutisha ukavugira mu yindi njyana wagenesha agace ukavugira mu yindi njyana urebye ifatizo mu yindi amapiano no guhera ku ijana BPM kuzamura kugera kuri na 20 vibe ushobora kutugendera ushobora kutugendera kuri vibe ya 15 shaka izindi sound bwongeremo
Expanding Your Sound ya Tom 2 yaganize nk'ibisanzwe njye nshekinga kuko nimba ari nateruye nimba iri kuvuga nkuko nimbaga muri foda yayo te nshaka kuyishyira hanyaho Ctrl A B. Oh sorry, I made a mistake. The kind of Ctrl Alt Z. So we in your map. So Ctrl Alt Z. So we in your map. Then I'm going to Ctrl A B B. Paste paste. Go ahead, I'm going to cost them on a thing. I'm going to send you anything. I'm mistake. Just look on the kubanza ugashishoza ukoreye bose byoroganije neza ukareba kuko amanota ya selectinze nimba ariyo nabyo kwa control p p p ugasanga cyane urayishe I sound imwe ndi kuburamo hano ndese nadiga wita Jabari Kfolog kuyumva ndi najya ni setting gusa iyi setting uko ashaka ni amanota n'ubundi kuorganiza sound yawe kumva vibe ukamenya se ngo uhere he ushyiramo sounds ugenda gute njyana kugenda wumva uko ibintu bimeze kabutangire n'injyana yacu mwumve uburyo injyana yacu imeze bibutsa gukora like share comment na subscribe ukomeza kuryoherwa n'injyana nibyo mbagezaho ubisangiza inshuti n'abavandimwe the vibe ama piano cyangwa se ama beat